Connection TV turabashuje mwese mudukurikiye ibihe byiza muri gahunda zose murimo tubifurije kugubwa neza tubahikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi wa none muri studio ndi uwiringi imana patience ndi kumwe na Placide Ngirinshuti Placide nawe ndagushuje kandi ngo hahikaze ndagushimiye cyane bwana patience uwiringi imana urakoze cyane weekend iratambutse twatangiye ikindi cyumweru cyumweru cyashize cyatangiranye n'imirwano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri teritwari ya Nyiragongo niho imirwano yari imibera n'ubu imirwano irakomeje ntabwo byoroshye ariko ngo byahinduye umuvuno yego ibintu byahinduye umuvuno dukurikije amakuru ari guturuka hakurya mu burasirazuba bwa Kongo ku ikubitiro uwitwa Lawrence Kanyuka uyu ni umuvugizi mukuru wa M23 mu bijyanye na politiki yanditse ku rubuga rwe rwa Twitter na ku rubuga rwe rwa X rwose rwitwa Twitter ati ingabo za leta ya Kongo FARDC ziri kumwe na FDLR ndetse n'abacancuro cyangwa se nabandi bariye ba FARDC no kwandi wazarendo buriya ni wazarendo irimo ngo bati bumbe biremereye cyane handitwa kibumba ubuhumba ndetse no mutundi dusho twegeraye aho ngaho ndetse ngo nazandege z'intambara zaskoyi ngo nazo ngo zarashe ibisasu biremereye nkuko bivugwa na Kanyuka hari namakuru yagiye atangazwa agaragaza yuko hari abaturage ngo baguye muri iryo raswa ry'ibyo bisasu ngira ngo kimwe mu bintu yanagarukagaho kutubwira yuko babarasheho ubwabyo ntabwo bihagije ahubwo yasaga n'uri gutabaza avuga ati ishyano riri kugwa no ku baturage ntabwo ari kuri twebwe twenyine yego nako yasoresha ako kantu nawe uvuze yavuze ati M23 irakomeza irinde abaturage ariko kibaza irarinda abaturage gute kandi urumva ibi bitero bari kwigabaho bitoroshye ntabwo byoroshye ubwo hajemo twa tudege dukubita tubangura ngo karakubita kakaburirwa irengero kongera kakagaruka kagakubita ni kabi cyane umuvuduko kaba gafite kandi kazi utakabonye gatandukanye n'izindi ndege zisanzwe uranga kajugurirwa ishobora kuza ukumva n'ukuntu isakuza ukaba wayitegura ariko mu kare turuka nk'ahantu ku buryo ubona karenga ku musozi kazi utakabonye ukabona kararenga imiterere ya ziriya ndege ubundi buriya moteri ijwi rya moteri kugira ngo turyumve hari indege zindi z'intambara ziza ijwi ukaryumva mbere yuko ihagera hakaba noneho imiterere ya ziriya ndege ya buriya buswa y'ubwo ijwi riza nyuma yuko yo ihagera ni ukuvuga ngo hari ukuntu moteri wenda tuvuge ukumva nk'ikimodoka kigahinda ukumva ruri guhinda rukiriya pfiyo ngiyo rukajya kugera hano mwarwumvise kare hakaba noneho indi yo ishobora kuza ikagera hano mukaza kumva ijwi imaze gucaho ni ukuvuga ngo isiga urusaku inyuma aho kugira ngo urusaku ruyitange imbere n'aya masikoyi rero mu bushakashatsi butagiye kure wenda nakoze bavuga yuko yo ubwayo urusaku rwayo rusigara inyuma igakora ibikorwa byayo mugasigara mwumva urusaku yamaze kubikora bimeze nk'inkuba muri iyi nkuba inkuba nayo ukuntu ikubita umurabyo inkuba ubundi ntiyo ntibaho ko mutere umurabyo urakubita iyo ukubise tubona urumuri twamara kubona urumuri tukavuga ngo dore umurabyo ariko burya inkuba iba yakubise kera tugasigara dutegereje kumva urusaku rwa ya nkuba rya murabyo wakubitanye na sikoyi rero ni ukuza ibigenza nazo ni nk'inkuba ziteye ubwoba rero ubu aba nawe uri umufizisi umva nk'iyo demonstration umbwiye ariko bintu birumvikana kuko nk'inkuba ari igihe umurabyo uwubona ugategereza ijwi ukumva riza nyuma yuko twabonye umurabyo kandi bamugari muri fizike buriya ngo ni imiyaga yo hasi niyo hejuru byakubitanye bigakubitana buriya ngo inkuba bavuga yuko inkuba iri bugukubite ntabwo uri bubona umurabyo tubona umurabyo tugahita dufunga amenye ngo inkuba itankubita niba yakubitiye kure niba yatsibuye byarangiye utegereje kumva urusaku kubitana n'umurabyo biri uba uri mu kaga uba wagiye kera ngayo nguko karagaciyemo rero izi sikoyi urumva ko ntabwo zoroshye niyo mpamvu n'aba M23 ziri kubamerera nabi dukurikije uko turi kubyumva hanyuma ikindi kintu navuga kisa nk'aho kidasanzwe ubwo turabicaho twigendera hari ibintu biba ari bibi muri iyi si bigasiga amazina akomeye ubwo tuvuze korona uhita wumva ari izina tuzi twese n'izi sikoyi ziraza gusigara mu matwi y'abantu bazimenye tu cyane urumva ibyo uvuga nibyo ariko nka Radio Okapi yatangaje ko iby'izo sikoyi ntabwo wabigarutseho ahubwo bavuze ko uyu munsi mu gitondo ku itariki 30 z'ukwezi kwa cumi ni kuri wa mbere nibwo imirwano iremereye cyane yumvikanye akaba ari umunsi wa kane imirwano iri kubera mu burengerazuba bw'ahitwa Kibumba muri teritwari ya Nyiragongo ni mu gace ka parike
ibirunga barabizi kunyira ngo ari n'ikirunga yes bavuga ko rero humvikanye ibibombe biremereye harimo nibyo bitero bya Zaskoy ndetse n'ibindi byimbunda biremereye bakavuga ko karagace kose n'imihanda ifunze ubuzima butari kugenda neza hashize uyu munsi wa kane ariko ejo ku cyumweru nimugoroba ntabwo byari bigikomeye cyane ariko uyu munsi bavuze ko byari bikomeye cyane ahubwo kugeza uyu munsi uretse wenda Ronis Kanyuka wa M23 wabyanditse kuri Twitter wiri ngoma nk'umuvugizi wa gisirikare ntabwo turumva yagira icyo avuga kuko urumva niwe uvugira ibya gisirikare ibintu ni bibiri rero ngiye ko mbitekereza kuri ibi ngibi biri kuba hari hakurya niba koko FRDC ndetse na Bazarendo bongiye kwigura izi ndege za Sukoy nubanga intambara afashe indi ntera ikindi cya kabiri nuko abaturage kuko nk'igoma abantu bavuze ko biteye n'imihanda yafunze yerekezayo ubuzima bwatangiye kuba bubi cyane ibiciro byazamutse by'umwihariko ngo ibirayi ikirayi kiragurumbwa kigasibundi niko Radio Kapiri kubivuga kuko hashize iminsi n'imihanda ifunze yerekeza igoma ituruka hano kuri teritwari ya Nyarugongo abacuruzi ntabwo bari kubasha kujyayo kuko urumva ibyinshi bituruka irucuru hejuru bikanyura Nyarugongo bikanakuza mu mujyi wa Goma niba ari Nyarugongo bahafunze ubuzima bw'abaturage bari igoma bugiye kwaho bicyane ndetse naho ngaho ibyo byaturukaga za rucuru kuko urabizi ko amakamyo menshi yikoreye ibicuruzwa yaturukaga za Kenya akaza Uganda akaca za rucuru akabona akamaro kajya muri igoma urumva rero ko niba ibyo bice bamugana ibyajemo insecurity ku rwego rugezaho ngaho abaturage bagiye gutangira gufacing ingaruka z'intambara ku buryo bufatika ndakeka kandi nayo mpamvu wenda FRDC cyangwa se igisike cya leta cyambaje ibitero ibi tutudege kugira ngo barebe ko wenda bakwirukana umwanzi ariwe M23 hanyuma inzira zongere zibe nyabagendwa ariko baracyagoye patience biracyagoye cyane kubera ko niba turi kubona impande zitandukanye zica zikashakira hamwe ibisubizo ariko ukabona ikintu kijyanye no kuba haba gushyira intwaro hasi kuko mu minsi ishize navuganye n'umuvugizi nanone wa M23 wungirije Canisius ni munyarugero nitwa munyarugero twaze tuvuga ati bwana munyamakuru ndagusabye ntugiye kunyita munyarugero izina ryanjye ni munyarugero kandi si usti munyarugero twaravuganye arambwira ati rero ibi byo kurwana nubundi ntabwo twebwe twanze amahoro ntabwo twanze yuko ibintu byaca mu buryo bw'amahoro ariko mu gihe bateremera ibijyanye n'ibiganiro nkuko tubyifuza tuzakomeza turwane ku ruhande rwa 23 nayo amini FRDC cyangwa se Republican Democracy ya Kongo no bakavuga yuko batazigera baganira na M23 kubera yuko bo ubwabo ntabwo bemera yuko M23 ari iri kurwana ubwayo ngira ngo twahoze dukurikira ibijyanye n'ibyavuzwe n'intumwa nkuru ya guverinoma ya Republican Democracy ya Kongo ari mu burasirazuba bwa Kongo n'uwitwa Serge amazina y'abagabo ro kusomajya ngora Serge Chibangu harimo akantu katana na sana hauka kaka Chibangu n'amazina yabo buri gihe utashyizemo akantu na byita vibe kavaye cyangwa se nyine akantu karimo nyine wumva ko umuntu aba ari confident confident ha confidence ni yaburamo habitwa Patrick Muyaya cyangwa se uyu Serge Chibangu ingu yagize ate yavuze Chibangu uyu nguyu yaganiraga n'umunyamakuru nubundi nuwa Radio Kapi amubaza ati se ko imiryango mpuzamahanga imaze iminsi nk'ubu ama NGO areberera uburenganzira bwa muntu n'imibereho myiza y'abaturage bari kuvuga bati murebe ukuntu mwajya mu biganiro na M23 kubera ko birimo birashyira ubuzima bw'abaturage mu kaga mwe murabyumva mute ko babasaba yuko mubijyamo murabiteganya gukora hiki n'iki muteganya kubikoraho kwa we arasubiza mu magambo ye ngira ngo twafata nk'akanya gato tukamwumva ubundi wenda uwumva ni Serge Chibango ni ntumwa nkuru ya guverinoma ya Republika ya Demokarasi ya Kongo mu rasirazuba bwa Kongo umva icyo yashubije kuri iki kibazo katumwumveho gato ubundi tugaruke avuga kucyo atekereza icyo atekereza cyangwa se icyo leta ya Kongo ikomeje guhagararaho kuri iki cyemezo n'a pas changé nous ne négocierons pas avec le M23 nous ne discuterons pas avec le M23 pourquoi parce que le M23 il n'y a rien qui a changé dans sa structure le M23 reste les papettes du gouvernement rwandais les papettes de la Rwandan Defense Forces tant
tugeze nkaha ngaha nimo akurikiye wabyumvise aravuga ati none discuterons jamais avec le 23 ntabwo tuzigera tugirana ibiganiro na M23 akantu arengejeho rero niko kanakomeye cyane ati paske M23 ni papete papete ibipupe les poupées tini bipupe bya Republika de la Rwanda Defense Force tini bipupe bya by'igisirikare cy'u Rwanda ati ntabwo tuzigera dukorana ibiganiro nabo katwongere twumve ibindi avuga kutavuga wa mugabo we ugiye Chibango agiye hehe Chibango Chibango kiryoshye kugi Faransa cye rwose tant que cela ne changera pas, nous ne discuterons jamais avec eux. Deuxièmement, qu'est-ce qui a changé sur terrain pour qu'aujourd'hui le gouvernement congolais puisse reconsidérer sa position? Rien du tout. Bien au contraire, les choses se sont empirées. Le Rwanda n'a respecté aucun engagement pris au niveau régional avec toutes les initiatives de paix qui ont été lancées. Urumva ko tunageza ngaha ikinavuga ahise asa nkusimbuka M23 bwayo aravuga ati ese murinda mu iyo miryango mpuzamahanga cyangwa se nabo babivuga bavuga ngo tuganire na M23 barashingira kuki ko nta kintu kimwe kigeze gihinduka kuri tere aho ibintu biri kubera bimwe mu byo avuga ngo bitigeze bihinduka harimo kukuba M23 ngo hari ibice yongiye gufata kandi mu masezerano mu bwumvikane bari bagiranye ari ukurekura ibyo bice gushyira intwaro hasi bikaba nta byabaye akavuga ati noneho agatavuga ngo u Rwanda ntacyo rwigeze rukora wewe urumva mu mutwe we naga ari 23 ego na ibyo avuga ni nabyo n'ubundi bakomeje kugenda bavuga ntago bigeze bahindura umurongo voilà urumva ibyo avuga n'ubundi nibyo leta ya Kongo position yabo ni yayindi igisubizo cye kiratomoye mu byukuri ntago twajya donc cela qui agresse la RDC et deuxièmement vous avez sûrement suivi que les mêmes États-Unis ont commencé un processus de sanctions contre les officiers rwandais les officiers actifs rwandais donc pour nous la position n'a pas changé nous ne discuterons pas avec le M23 parce que les engagements pris par leur maître de Kigali ne sont pas respectés. Voilà, reka tugarukira aho ngaho. Urumva ko position n'ubundi Republika ya Demokarasi ya Kongo yamye iriho na maginga ya ntaminduka. Yego, ntaminduka. Nk'iki cya mbere avuze kijyanye nuko batazigera banegosiya na M23. Ni nabyo kenshi President Tshisekedi Chilombo yakunze kugenda avuga abita ko ari abateroriste. Ni nabyo rwose guverinoma ye yagiye igaragaza ko itazigera icana ku meza amwe na M23 ngo bicarane hanyuma barebe uko bagirana imishyikirano. Yep. Iyi rero Chibango Serge Chibango yongeye bigaruka bara bati ntabwo dushobora kwicarana ku meza amwe n'aba bagabo bitwa ngo ni M23 ariko bafite cyangwa se bihisha mu gisirikare cy'u Rwanda cya RDF nkuko akunze kubivuga. Ikindi cya kabiri wenda patience naragusubiza ijambo. Yego. Nuko ikintu gisa nkaho gitangaje nuko kuba avuga ko u Rwanda rutigeze rwubahiriza amasezerano ya Rwanda na Nairobi ntabwo nge nemeranya nawe kuko urebye aya masezerano ya Rwanda na Nairobi ahubwo yategekaga M23 ndetse na guverinoma ya Kongo guhagarika imirwano M23 ikarekuraho yafashe hanyuma Kongo nayo ikagira ibyishyira mu bikorwa nk'uko bari bayisabwe n'aba bakuru b'ibihugu bari bateraniye i Rwanda ndetse na Nairobi kuko wenda ikintu yari gushinja u Rwanda nuko wenda rutaba rwarashyize mu bikorwa ibyo rwasabye ariko wenda ku Rwanda rwa Eventura nabo abavugizi babo bakunze kuvuga ko bari ku duce ndetse badushyira mu maboko ya cya gisirikare cya East Africa na Region Force kugira ngo mu rwego kugira ngo bagaragaze ko bari kubahiriza amasezerano ariko Eventura yavuze ko yabigerageje nko kuri 90% ariko Kongo ntiyemere ibyo yari yemereye ku meza yaba bategetsi bo muri aka karere turimo Kongo ahubwo ikongera kubura imirwano ibinyuje muri Wazalendo bikanuye byatumye muri iyi minsi mu byumweru bishize ariko imirwano yongiye kubura no muri Kaza yahinduye isura kuko uranibuka nkunganiye uranibuka mu ntangiriro n'ubundi Wazalendo irwara na M23 ntabwo igisirikare cya Kongo cyari kibirimo twumvaga amakuru nubwo cyaba kiririmo mu buryo burendirecte ariko amakuru n'ukuri kwagaragaraga mu buryo buri bugaragarira abantu nuko ngo harwanaga aba Wazalendo M23 yo igeraho iravuga iti ibi ngibi ni ukubeshya abantu ntabwo twe turi kurwana na Wazalendo
ahubwo turi kurwana na FRDC kuko nta kitandukanya abazarendo na FRDC bigatuma noneho bongera gusubira mu rugamba bimwe byifujwe cyangwa se byasabwe mbere bitabashe kugerwaho kandi byaje no kurangira nubundi nani FRDC nubundi ivuze mu buryo bweruye ko isubiye mu rugamba bivuga ko rero ako kano rero ndashaka kugira icyo nkavugaho kuko no FRDC yatangiye ivuga ko itari kurwanda urugamba nakantu gasa nkabwo gatangaje kuko abayobozi ba Kinshasa baravugaga bati twebwe abazarendo iri amyenda mubona bambara ni imyenda batwibye ntabwo ari imyenda twabahaye ni imyenda batwibye n'ikintu cyaje kumutsetsa kurushaho bibona kuri za Twitter z'abanyekongo bari Kinshasa bagira baranatebye baravuga bati imbunda wazarindi ifite yari ifite imbunda zizo kuri rwehejuru za basinaye paz zirimo nibizi ziriho nibirango hano nibintu byibirango bizigaragaza akaba ati nizi ntwaro nazo nizo wazarindo barazitwibye ugata yiba to say ni wazarindo yiba ibi bikoresho ingabo za Kongo ubu ahubwo wazarindo nizahindukira kajya gufata kikiza izafata igihugu nibiba bicamo bitagaza makuru natwe tuba turaho tubikurikirana ubwo turacyaganira kugishobora gukorwa kugira ngo amahoro agaruke muri Republika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri Kongo y'Uburasirazuba reka tuvuge ku cyo twaganireho ubushize mu nama yabereye i Brazzaville yigaga ku kurengera ibidukikije by'umwihariko amashyamba mu kibaya cya Kongo ahangaha twari twiteze yuko uko president w'u Rwanda yari yatumiwe nawe twatekereza ko ashobora kuba yaje ariko ntabwo ariko byagenze ntabwo yitabiriye ino nama yego ntabwo yitabiriye ino nama ahubwo inama u Rwanda rwarahagarariwe hanyuma baraganira ndagira ngo tugaruke ku byo baganiriye nabwo hajemo ingingo ishobora gutanga igisubizo ku bibazo byo kwitana ba mwana hagati y'u Rwanda ndetse na Republika ya Demokarasi ya Kongo yego u Rwanda muri yo nama rwa rwohereje ministre w'ubanyi n'amahanga ari Dr. Vincent Biruta ari nkuko waro bivuze amakuru avuga ko president Kagame w'u Rwanda yari kuba nawe ari muri iyi nama ariko dukurikije amakuru dufite nuko president Kagame we ntabwo yabashe kugerayo ngo hari indi nama yari arimo mu rugo by'abarabu niba atari muri Arabia Saudite ni muri Emirates Arabs ni urugira ngo hari inama yitabiriye barabiboye yes rero ba inama yarabaye baganira kuri izi ngingo n'undi zijyanye no kwita ku bidukikije n'usobe rw'ibinyabuzima biriyo hariya bagira gutya bagaruka ku kuba hariya muri park ya Kivu ya Virunga hari ibisobe by'ibinyabuzima bitarimo kugubwa neza Chisekedi agaruka avuga ati nubundi birimo birahura n'ibibazo byo bisobe rw'ibinyabuzima ariko impamvu nubundi ni umwuka w'umutekano muke uri hariya kandi uwo mwuka w'umutekano muke ugaterwa n'u Rwanda tujuruwe mu gushimangira ibibazo byose biri muri birabice agaragaza yuko inkomoko yabyo ari u Rwanda ariko yatanze igisubizo yatanze ni iki yaravuze ati murabizi buri kintu tugiye gukora ngiye gufata initiative yo kubaka urukuta rutandukanya igihugu cya Republika iharanira Demokarasi ya Kongo na Republika y'u Rwanda dukubitemo igikuta ubundi turebe baraza guteza umutekano muke hano bagamije ko avuga ko guteza umutekano muke muri kara gace ngo ku Rwanda babikora bagamije kugira ngo babone uko basahura umutungo kamere wa Republika iharanira Demokarasi ya Kongo ati nidukubitamo iki gikuta tuzareba wera nta bintu byinshi tudakabije ngo dukabye ngo tuvuge ngo igikuta rwa gikozeho description nyinshi nta description nyinshi yashyizeho ariko mu bitekerezo by'abantu batangiye kwibaza bati mbese iki gikuta aho nicyubakwa ubundi wa mugari urumva biratangaje patience kumva niba ari cyo gitekerezo yashimye kuko byose birashoboka buri abanyapolitike bari ku butegetsi bahura n'abajyanama benshi ubwo rero niba ari inama bamugiriye Chisekedi azayishyira mu bikorwa nta kabuza uzamera nka Trump aya Trump rwa rukuta rubagabanya na Mexique rwaje kubakwa rwarubatswe kuko buriya muri Mexique ho bafite n'ikibazo gikomeye cyane cy'aba migrants binjiramo baturutse ari mu buriya bigo by'abaratino bose nibo binjirira baracyubatse rwose baracyubatse yuko Trump we harimo n'ibintu byo gutebya ngo yashaka ubwo no kwaka amafaranga Mexique ngo bakishyure nabo mwishyure shaha twabashyireho uruko ni mwebwe muduteze ibibazo muri Afrika ariko okay reka tugarukiye muri Congo cyo nangiye kuvuga wa mugani ashobora kuba
ari igitekerezo afite. Turebe none kikuta cyagiyeho. Ndibaza hano muri Afrika y'Iburasirazuba cyangwa se muri Afrika yo hagati igikuta kirakenewe. Kuko ngo ndabuza rero nko muri Kongo cyari cyane Goma nibuka Goma na Gisenyi na ahantu hegeranye cyane kandi abaturage uko batandukanya biragoye. Bamwe baracuruza bambuka bajya gucuruza Goma ni gutya ni baraza gutya n'urujya n'uruza. Abatuye hakurya bagakorera hakuno, harabakorera hakuno bagakorera hakurya. Yeah. Ubwo rero urumva aramutse cyubatse yaba ari ukugenda ashaka kushakira igisubizo kitari. Kandi urebye na Rwanda na Kongo bihana umupaka n'ahantu hato cyane kuryo muri igikuta cy'ikenewe. Ariko hari nibindi bice Rwanda na Kongo bihanamo imbibi, bigabanyamo imbibi. Urumva naho yubatse yahubaka hose, ahubwo genda bona rushobora kururukuta kurwubaka rushobora kubatwara amafaranga menshi pe. Kuko reka nkwereke wenda turebe nko kuri mapu Rwanda na Kongo tuvuye nko mu majyaruguru ukagera mu majyepfo nyine uko hose izo nuzo zose tuzibaze. Turaza kubona bagaragaza yuko hari uburebure bugera kuri kilometero 222. Kilometero 222 ni nyinshi mosherami. Ubwo ni ukuva mu birunga ukamanuka za Kivu ukamanuka ahantu hose hashobora kunyurwa n'umuntu. Gose tugeze mu Kivu naho yashyira igikuta cyagishyira mu Kivu hagati. Bahashyira igikuta cy'abasirikare wenda. Mu mazi ku buryo benshi ukajya mushaka kurenga amazi y'abandi bagukubita urusoro. Nari mvuze ko nyine ari uburebure bwa kilometero 222 bishobora gutwara amafaranga atari make kugira ngo uru rukuta rwubakwe. Kuko iyo turebye nk'izindi nkuta zagiye zubakwa mu bindi bihugu by'umwihariko byo muri Afurika bigabanya ibihugu byombi, nta rukuta na rumwe rushobora kuba rufite uburebure bungana gutya. Nko muri Botswana na Zimbabwe buriya nabo hari igice bafitemo bagabanywa n'urukuta inkuta kabisa. Libya na Tunisia nabo bafite inkuta zibagabanya. Egypti no kuri Gaza hari kubera intambara nabo batandukanywa bashyizemo ikintu cy'urukuta rubatandukanye. Ariko izo nkuta ntabwo ari inkuta ziba zifashe uburebure bungana gutya. Bo nta umenya amikoro y'iki gihugu nyine. Kongo ni igihugu gikize cyane. Ikintu cyose gishaka cyabikora kubiroroshye kuba wenda yacyagenda kikanegosya n'abashinwa tuzi ko bafite aba engineer mu kubaka. Bati twe turabaha kuruta impimi y'euro bingana bityo natwe mu twubakira urukuta rungana rutya. Ibyo rwose idiro yakunda cyese kagenda kare gashaka nk'abanyaturukiya nabo harimo aba engineer ngira ngo rebona bari kubaka stade amahoro iri Kigali. Biroroshye cyane kuba yagenda akabwira abanyaturukiya bati tuguhaye zahabu ingana gutya twubakira urukuta rujya ku birometero bingana gutya. Ubushobozi bwa Kongo nawe ubukerenze wenda hebye twakubitindaho ntabwo ndi kwibaza kiraruramutse byakemura iki. Ikibazo nyamukuru ni ukujya ngo kubibira umutungo kamere amabuye y'agaciro. Kuko niba ibanzusoze nanjye mfite igitekerezo. Nari ngiye guhita nguha urugero rw'ibyavuzwe na minisitiri hari ministre wa finance ubwo ni ministre w'imari witwa Nicolas Kazadi. Iryo zina ndivuganye confidence tupfa kuwari inyama. Nicolas Kazadi yatangaje ndumva hari mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka atangaza igitangazamakuru cyitwa Financial Times. Aravuga ati ubundi ikibazo gikomeye ku bukungu bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni uburyo leta y'u Rwanda itwiba amabuye y'agaciro y'amoko atandukanye. Ku buryo buri mwaka bavuga yuko ngo buri mwaka leta y'u Rwanda cyangwa se u Rwanda ngo rwiba amafaranga amabuye y'agaciro afite agaciro ka miliyari y'amadolari ya Amerika buri mwaka. Umuntu akwiba miliyari buri mwaka bakwibye amafaranga bari menshi ariko nyine urumva Kongo. Okay, tuvugije ukuri amakuru avuga ko ubundi Kongo isahurwa amabuye y'agaciro. Ariko ikibazo cya Kongo nuko ita ibyegeka ku Rwanda gusa. Kuko unarebye u Rwanda subwo rwakwebaye amabuye y'agaciro yose bigakunda, ahubwo amakuru avuga ko ubundi bihugu bikomeye ku isi by'ibihangange aya ma super power ariyo yiba Kongo. Urugero bashyira imbere igihugu cy'Ubushinwa. Igihugu cy'Ubushinwa gifite amasezerano y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro cyasinyanye na leta ya Kongo. Ariko ayo masezerano ntabwo ari honyine amabuye y'agaciro anyura. Kuko hari inkuru nyinshi twagiye tubona z'Abashinwa bagiye binjira muri kiriya gice cya Kongo cya Kivu y'Amajyaruguru n'ibindi bice bya za Katanga mu buryo butemewe n'amategeko. Ngira ngo ugeze kumva inkuru y'ikibuga cy'indege
umushinwa yatanze ruswa kuko abashinwa bagiye bafite yo za ibirombe kuko kongo barayuzuye abashinwa arabariyo mu buryo bwemera amategeko arabana bariyo mu buryo butemewe bwamaguye iyo nkuru nagiye gutera ikintu umushinwa bitera amafaranga menshi bakora muri ubwo bucukuzi hari ministre rugiye gutembera muri aho gace agiye numutegetse nabone umushinwa umushinwa oya munye kongo numuntu arukomeye cyane mu butegetsi bwa kongo yaragiye kujya muri ako gace agiye kujya muri ako gace niho nyina ari kiwa kindege muri yo karitsiye muri ako kage uwo mushinwa atanga ruswa yabashinzwe kurinda ikibuga kindege ati yo ndege nibeshye ngo igwe hano yuko byagenze umutegetsi yaraje akugira ngo indege irandinge hasi arahubwira ati hano na parking ari subirayo bagira ngo batabone ibihabera kuko buriya abashinwa bamaze iminsi kandi rwose ngo kongo barayiba cyane kandi n'ibindi bihugu byagiye bishinja Ubuyapani nabo buriya Ubuyapani bw'ibyo kongo igihe kinini hanyuma hakazaho Ububiligi nk'igihugu cyabakoronije barango cyarasahuye baza ahantu ibuye riri bazi buri kimwe cyose noneho ntibibagirwe na Leta Zunze za Amerika ndetse n'Ubufaransa n'ibindi bihugu bikomeye ku isi aya ma superpower yose amakuru akavuga ko Burusiya nabwo busanga bwe bwarasigaye ariko nabwo bushobora kuba buri naje gukangukira aho abandi bavomye nabyo nabwo bwerekezayo naho kongo barayiba ubwo nabwo kongo barayiba reka iyi nkuru tunayiveho dutegereze uru rukuta ni rwubakwa tuzamenya niba ubwo bujura buba bwahagaze nibwo tuzahita tumenya ibijyanye n'amakuru koko tuba turi kuvuga ibitangazwa Placide Ngirinshuti sinabura kwibutsa abadukurikiye yuko gushaka ibisubizo by'ibibazo byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikomeje mu mpera z'iki cyumweru muri Goma hateraniye inama yahuje abakuru b'amatorero n'amadini barahura baraganira nabo ikintu bari bagambiriye kwari kurebera hamwe icyakorwa kugira ngo amahoro agaruke aba rero yari inama y'abakuru b'amadini n'amatorero yarimo katolika irimo abangirikani irimo abayisilamu irimo n'abanyapolitiki babatumiye abantu bari batumiwe mbona harimo guverineri wungirije w'intara ya Kivu y'amajyaruguru nawe yari ahari katolika ariko ntabwo yoroshye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyane katolika aba idini rya kiriziya gatolika rifite influence mu bihugu byinshi byano ku mugabane Afrika mu bijyanye na politike kuko bura niryo dini rishobora kwivanga muri politike kurusha n'amadini yose nandi buri ari muri politike ariko yo ryo risa nkaho ririmo mu buryo buri direct by'umwihariko nko muri Congo byagiye bigaragara ko yaba ari abapadiri abasenyeri bagiye bafata imyanzuro ukumva umusenyeri cyangwa se umupadiri ariyo poje ati ntabwo twifuza ko amatora azaba kuri itariki kandi bikagira impact rwose ni ibintu rero wa mugani umuntu yakwibazaho muri Congo ho kiriza gaturika ifite akaboko kanini muri politike yaho ukabubona se uko amadini yabihagurukiye kuba n'ubwa mbere bakoze inama ihuje amadini yose ukabona bishobora kuba hari icyo byafasha muri ibi byifuzwa n'izi mpande zombi M23 na FARDC cyangwa se Repubulika biragoye kuko iki kibazo cya M23 na Leta ya Kongo ubwayo ni ikibazo urebye kimaze imyaka irenga 20 ni ikibazo kimaze igihe kinini biragoye rero ko Kiliziya Gatolika kuko urumva ibyo ngibyo bari kuvuga ni ibintu byagiye na Papa uyu uriho harya uyu yitwa Benedict oya yavuyeho uyu munya Argentine ndamureye ushaje bose bari abasaza kugira ngo papa umujene ubaho kugira ngo uzagere ku bupapa ubumaze igihe ku bukardinali igihe kinini ni process ndende ni papa Francis ni Francis usaza yari arimo agira ate kuki twete umwibagiwe ni papa Francis papa Paul wa kabiri niwe twakuze twumva ni umwe nziza yatumuririmba ngo papa Yohane ni Paul wa kabiri muri primaire tu papa Paul wa kabiri niwe twumvaga hanyuma reka twigarukire icyo nangiye kuvuga nuko Kiliziya Gatolika nyine n'andi madini yose ibyivuga nibyo yifuza icyiza na papa yaraje avuga ko yifuza kunyura umutekano waboneka akavuga ko we nk'umuntu w'Imana yifuza ko nta muntu nta kiremwa muntu cyagira ikibazo akabivuga nyine mu mvugo zabo z'abihaye Imana ariko urebye mu buryo bwa politike ikibazo cya M23 ni ikibazo cya Congo ni ikibazo kimaze imyaka myinshi kandi kugikemura ni ibintu bisaba kwicara hasi mu biganiro
ibyo aba banyarwanda barwanira bakabihabwa na Kongo ikabishyira mu bikorwa bikakemuka bikarangira ndetse n'icyo kibazo ibintu by'umututu w'imbunda bikagabanya yego tutu w'imbunda ari yokora nyine utera urakorwa korwa ari kubgayo ntagusha ntagutanga igisubizo ahubwo upushinga abafite ibisubizo kwicara hamwe bakajya kubirebaho nge mbona uko byagenda kose izimbunda ziri kuvuga n'urusaku rw'amasasu turimo turumva muri Republika ya Demokarasi ya Kongo birakenewe muri iki gihe ko bigomba kubaho ubundi iyo pressure ikajya ku mpande zombi koko niba kubikura mu mutima hatabayeho kota umuriro irimo biranga ariko nagira icyo mbivuga mbere yo kutuva kuri ingingo urumva mu Rwanda hari abanyekongo benshi bahunze genocide mu Rwanda ikimara kurangira mu 1994 nibwo ubundi iki kibazo cyo mu burasirazuba bwa Kongo cyaje hari abahoze ari ingabo zatsinzwe zo kwa Byarimana aba baje kwitwa FDLR bo bakigera muri Kongo ngo batangiye gukora ideoloji yabo kwanga abatutsi bavuga Kinyarwanda bahoze bari mu rasirazuba bwa Kongo ari nabo abangaba bari mu nkambi ziri baje guhungira mu Rwanda hari abo twahoze tuganira bari mahama hariya mu burasirazuba bw'u Rwanda bambwira bati twe ntabwo dushobora gutaha mu gihe aba bagabo bitwa abatumye duhunga bagihari kuko n'ubundi tugiye batwica kandi niho twaje duhunga kuko bafite ingengabitekerezo yo kwanga umututsi n'undi wese uvuga Ikinyarwanda muri burasirazuba bwa Kongo cyane cyane abavuga Ikinyarwanda ni benshi ariko umwe ku bw'abatutsi nibo FDLR ngo abari bari mu nkambi z'impunzi bakavuga twe ntabwo dushobora gutaha atabwo twifuza ko event turi komeza ikarwana yamara kurwana ikirukana FDLR n'abandi bose bafite ama ideoloji nk'iyo tukasubira aho twahoze ku butaka bwacu gakondo dufite umutekano hanyuma rero bareba ku rwanda rwa FDLR ndetse n'ingabo n'igisirikare cya Kongo akenshi Kongo guverinoma ya Kongo yabaje FDLR ivuga ko FDLR itakibaho bakavuga ko ari iby'u Rwanda rwitwaza ko FDLR atari umutwe ufite imbaraga atari umutwe ukibaho ariko urebye neza amakuru tutagiye kubogamira ku ruhande rumwe cyangwa urundi FDLR irahari kuko ni kenshi twagiye tuyumva mu binyamakuru mpuzamahanga hari abayivugira bakavuga ko bahari oya hari n'abagenda batahuka bagatanga ubuhamya ibyo rero abanyepolitiki b'abanyekongo bavuga bati FDLR ntabwo ikibaho irahari ahubwo ngiye natekereza icyakemura iki kibazo nuko iyi mitwe yose yitwara gisirikare yitwaje intwaro yari mu rasirazuba bwa Kongo leta ya Kongo ubwayo niyo yagashakisha uburyo yayikuraho kuko patience ngira ngo urabizi yayishobora kuko ubundi leta ibifite imbaraga ubundi kugira ngo witwe leta witwe wenda tuvuge nk'urugero nko mu Rwanda mu Rwanda haragatsi kuko amabandi kaza akagira nabi koko biterwa na strategi z'ibintu byatangiye biterwa no ku bintu ibintu byatangiye placide kuko niba tubona M23 umwe mu mitwe igera mu ijana uzengereza igisirikare cya Republika iharanira Demokarasi ya Kongo cyose twumvise impuru zagiye zitangwa na n'intumwa za Aroni ziri hari yabavuga bati M23 irakomeye ahubwo wagira ngo ubwayo ni igisirikare gikomeye cyaba igisirikare cy'igihugu nabo ubwabo bakitangariza yuko intwaro wazarendo tubabonana n'imyambaro ngo ari byo babibye uhera uvuga ko abantu bakomeye abantu babibye intwaro bakabiba n'imyambaro keretse niba byari kinyoma gye ntabwo mbona FRDC yakubita iyi mitwe igera mu ijana yose ikayitsimura gye ntabwo nemeranya nawe yayikubita ikayitsimura ibishaka ahubwo abayobozi ba Kongo bamwe na bamwe harabafitemo inyungu kuko hari abavuga ko buriya hari nk'imitwe nk'ibi rusanga yarashinzwe wenda nk'umudepite uri muri parliament ikicaza ari witera inkunga cyane bavuga ati mugihe ari amufata imbunda sha cyane ati ngiye ndarwanira ubwoko n'ubu agashinga umutwe bakaba taba mu mwanya muri parliament kandi uwo mutwe ugakomeza ukabaho ugasahura ukiba urumva ikibazo gihari ko ngo impamvu imitwe itanaranduka ishire burundu ibi twavugaga mbere by'abantu bibamo y'agaciro Kongo hari abayitera inkunga kuko nta imbunda bakoresha ziba zaguzwe ntago nta
bakoresha intwaro gakondo gusa nta hantu batoragura imbunda ngo uve ngo twigira amahirwe tuyitoragura isasurirwa kandi riranahenda isasungurigura ngo niba ari amahirwe 12 isasu rimwe ngahe ibaza amahirwe 12 shyiramo amasasu bakoresha bitoza bitoza iyo bakoresha bari mu rugamba biga gupima abari sponsorship ya danje ariko icyo giciro cy'iryo sasu nimugire ngo ndakize nabyumvishe gutyo n'umuntu twa turi kuganira ntago negeze ngo urubushakashatsi ibi bibe na waka kuba dukurikiye twese twemere kuba twakora ubushakashatsi tukamenya uko ibintu bimeze Placide turimo turagana ku musozo urumva tuba turi kurebera hamwe ibikorwa kurusha uko kenshi twa reportinga yuko abantu bapfuye abantu barwanye nubwo biba byabaye nabyo ariko se inzira ziba zirimo zirakorwa kugira ngo amahoro aboneke muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko kubera bice byugajwe n'intambara n'izi kugeza ubu izi nizo navuga ziri ku meza y'ibiri gukorwa mu gihe utegereje yuko hari ibindi bintu bizaba wenda birenze kuri ibi ngibi yego tugane ku musozo tugane ku musozo ariko wenda mbere yuko dusoze icyo nakwisabira yaba ari abanyapolitike bashobora kuba bafite umuti w'igisubizo kuri iyi ntambara ikubera muri Congo ndetse n'undi mwuka mu bubare wose wavuka muri aka karere turimo bagakwiye gutanga igisubizo kuko ibi bidindiza iterambere rusange ry'abanyagihugu yaba ari abanyarwanda ndetse n'abanyekongo ko nk'urugero ibindi yavugira ko hari nk'irubavu abari basanzwe bakora ubucuruzi hakurya bafite imbogamizi ko iyo uri umunyarwanda bakumerera nabi bakwita umwanzi bakwita maneko ya Kagame ugasanga ushaka kuba wanabizira ni kimwe nuko niba hari n'ushaka kujya gukorerayo business investment bigoye kugira ngo bamuhe uwo mutekano kuko ashaka kuba bamugirira nabi ko ari umunyarwanda cyangwa se afitanye isano n'u Rwanda hari umugabo witwa Ndagije Imana yari agiye gutangirayo twoze tubiganiraho na Ange wa mushuti wacu ariko ngo yatendagije Imana kagiye gushora imari hari iguma ungara bona tagiye koko kwisengera gushya agiye kwitwa yabyihoreye akaza akayishora ni Kigali ariko rero nubundi bigira benshi barabitinya kandi mu byukuri hari opportunities za business abantu bakora cyane mfite umushuti wanjye uba muri Zambia afite uruganda arakora ibintu by'amakambuca yaye mambwira ati ndashaka kuza gukora business muri ako gace kwanya ho mu Rwanda nyine umva amazi giye kinini atari ko umutima wanjye nkurikije clientele numvaga najya muri Congo nkagenda nkashinga business atari ko probleme nta mutekano ntabwo natinyuka kujyayo izo no opportunities ziba ziri abantu bacu baba barimo barahomba icyo navuga yaba ari umunyapolitike yaba ari undi muntu wari wese ufite urufunguzo kugisubizo cyariya mu burasirazuba bwa Congo cyane cyane ko hari umutekano muke yatanga igisubizo yaba ari Tshisekedi cyangwa se nabo ba Eventura bakareba uburyo bicara buri wese wumva yiyumva muri ibi bihe by'umwuka w'intambara uruhare rwe rurakenewe kugira ngo ibintu bibashe kuba byajye ku murongo ikindi kandi turi muri East Africa Repubulika ya Demokarasi ya Congo nayo iri mambure birababaje bitewe n'agahinda kuba wumva ibihugu biri mambure y'umuryango umwe ugamije gufatanya gushaka amahoro ndetse no kwiteza imbere mu by'ubukungu usanga buri ruhande ruri kwitana ba mwana ukumva RDC iravuga ngo ikibazo tugiterwa n'abaturanyi bacu ukumva ngo Burundi ngo buri kuri RDC kuri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ukumva ngo Rwanda ruri kuri 2023 ukumva ngo Kenya ngira ahangaha ukumva ngo Bugande bura ubwo se uyu muryango uzaba umuryango koko cyangwa uzaba igipangu kirimo abantu bahora barebana ayingwe kandi mu byukuri bagahuje imbaraga ngaye ngo ku place tugane ku musozo ndagushimiye cyane ku mwanya wadufashe wo kuganira natwe hanyuma namwe mwese mwari mudukurikiye ndabashimiye kandi mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza turashimira ibitekerezo byanyu muduha muri commentaire mutubwira uko ibintu mubibona bidufasha kongera kubona ingingo zo kuganiraho kugira ngo tubagezeho amakuru ku gihe nitwiringe Imana Patience Placide Nyishuti wakoze cyane ndagushimiye cyane nawe bwana Patience uri ngiye Imana yego wakoze